bacuruzi ku isoko rya Nyarugenge birimo umuceri inajina na mayonezi ubwo tukaba twarafashwe n'inzego za polisi ku munsi w'ejo mu gitondo twagiye twikiye borudero itaverishije n'impimbano tukaba dusaba imbabazi ubwo ari mugenzi wanjye umwe atubwira tujye gutanga komande ari nawe Diodoni tugatanga komande akavuga mwake nimero ya konte ndaverisirize ubwo nasabaga imbabazi rwose n'ibyumweru bibiri tubimazemo ntabwo twabikoraga buri munsi uko twabigenzaga ni ukuvuga ngo narazaga njyewe naratumwaga tuvuga ati wake nomero kwa yenda urugero kwa Manweli mwake nomero ya konte yakubwiye ibintu acuruza noneho umwe nomero ye ya konte muverisirize akamverisa akanyereza borutero kuri WhatsApp yanjye nkayereka umucuruzi akampakirira ntabwo ni amafaranga yabaga ari yaberetsaga amafaranga adahuye nayo ari butange noneho ibikorwa mwabitangiye ryari ese mwari mufite ishyirahamwe oya ntabwo ari ishyirahamwe uko tureba n'uriya mugenzi wanjye Diodoni watangaga iyo information y'ukuntu ndatanga komande noneho nkabasha gupakira ibyo bicuruzwa barama ariko nerekanye ya borodero yanyoherereje wahuye ute na Diodoni twamenyanye bitewe n'uko ari umuntu wamuje nawe ambwira ko azi ibintu byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga ibintu bihanywe na miliyoni umwe byari ebyiri n'igice undi ari imwe na magana inani nkaba nasabaga imbabazi rero polisi y'igihugu n'abanyarwanda muri rusange nyemerera ko ahubwo n'umundi wese nabona ko ari mu gikorwa nk'iki nagaragariza polisi icyo gisambo bakagifata nanasabaga imbabazi cyane rwose ko banamfata nahise mbyemera ntagoye buyobozi barampagaritse ati gutyo na gutya si we witwa Diodoni ndavuga ni njyewe rwose witwa Diodoni ubwo ndavuga ati se ni ikihe kibazo banyinjije mu modoka nsangamo korode naheze korode ni ibiki nsanga ndi gushinjwa ngo ni njye wakoraga borudero ariko mu by'ukuri ndababwiza ukuri ibyo bintu ntabyo nzi niyo mwakora iperereza mu bantu bose banze Diodoni ntabwo nigize niga n'uwa gatandatu wisumbuye hanyuma kujya kumuverisiriza amafaranga byari ubucuti wumvaga araye njye yarambwiye ngo ni umuntu ngo ashaka kuverisiriza ashaka kwishyura ntabwo njye nari nzi ngo ayo mafaranga ni kabiraga n'iki kuko njyewe n'ubundi twari dusanzwe tuziranye ibyo numvaga ari serivisi ngomba kumuha asabye oya rwose ibyo ntabwo ari ukuri kuko ibintu ncuruza byose bifite fagitire ikindi ibintu bavuga ngo yibye ni umuceri ngo ni umuceri n'amaji kandi ibyo njya simba icuruza njye ncuruza ibintu by'amavuta yo kwisiga nkacuruza inzoga nkacuruza ibintu by'abana mbese nari matasiyo kuki wumva yakubeshyera umuntu yaravuga yuko mwafatanaga kandi ari wowe wajyaga kwishyura baramubwiye ko bigomba kugenda kuki wumva yuko ari kukubeshyera kandi warabyemeye yuko mwabikora ntago nzi impamvu iri kubimutera kugira ngo yumve ko ari njye ambeshyera ko ibyo bintu naba narabimufashije rwose ntabyo namufashije njye nta bushobozi bwabyo mfite ko naho njyewe bansanze bamfata nari mfite igikapu ubwo baranansaka rwose iyo mashini yavugaga ngo nabikoresheje ngo kujya mbimuhe nta bigize basangamo naho nari naraye ntayo nabasanze ibyo nyine nabyemeye iyo borudero nazimushyiriye ubwo buryo bundi yazihinduraga niwe ubizi kuko nkurikije uburyo bavuze ngo amafaranga zasohotseho zagiye zishyurwaho ayo mafaranga atandukanye n'ayo namuverishirije njye baje bohereje umuntu umwe uza kubaza ibiciro akabaza n'ibicuruzwa ducuruza ibyo ari byo hanyuma amaze kubona imiceri n'amaji yari arimo
ansaba nimero ya konte kuko yampamagaraga ambwira ko atuye mu Bugesera akaza kohereza bordero kuri WhatsApp noneho afata amafaranga averisaho 4500 afata ya bordero aragenda bari yeditinga ayohereza kuri WhatsApp nyibona ari soft ngerageje kureba mbona ni konte yanjye yohereje hariho 1,465,000 n'amafaranga 200 byahwanaga n'agaciro k'ibyo yari yatwaye noneho arangije averisi 4,500 ahindura bordero arayohereza kuri WhatsApp nyirebye mbona konte ni yanjye amakuru ari kuri bordero yari amakuru yanjye hanyuma numva ko nta kindi kintu kibyihishe inyuma umushoferi wari wabijyanye kubera ko asanzwe akorera mu mujyi bamusabye kubipakururira mu muhanda agira makenga arabaza ngo ese kuki ambwiye ngo uyu muntu ibintu mbisige mu muhanda ntashobora kuba yakwibye none njye kureba kuri bordero sinareba kuri konte ngo ndebe ko amafaranga yagezeho ndebye bordero mbona konte ni yanjye ndamubwira ngo nabisigaho agende none hagize umwanya ndatekereza tubundi wagera kuri banki akareba ko amafaranga yagezeho ngeze kuri banki isanga nta mafaranga ariho njyana ikirego muri RIB usanga me sanga hariho 4,500 jewe nitwa Munyabarame Cyprien ampagarariye urwego rw'abikorera mu karere ka Nyarugenge muri no minsi tukaba twaragiye twumva ibibazo byinshi by'abacuruzi bibwa n'abantu twari tutaramenya ariko babishije uburyo bwa fagitire z'impimbano babeshya ko bakabaka ibicuruzwa bamara kubaka ibicuruzwa bakohereza imodoka zikabipakira bakababeshya ko babohereje amafaranga kuri bordero yo muri banki bareba ku makonti yabo bakabona babibohereje bakabona yuko amafaranga yagezeho ariko muri rusange amafaranga atagiye muri banki bakoresheje ikoranabuhanga mu mpapuro z'impimbano bakohereza bordero ya Payoma ariko atari ukuri biza kugaragara yuko ejo nari ndi muri banki ya Kigali nkora n'umudamu umwe avuga yuko bamwibye 9,000,000 abo bantu umudamu tumugira inama ko yakurikirana uwo mudamu acuruza ibitenge ari aho ku giti aho bita hafi yo kwa Nyirimanzi dukurikiranye dusanga hari n'abandi bantu baje batwara umuceri mu mujyi ku isoko rya Nyarugenge aho bita ku isoko rinini rya Nyarugenge umuceri barawujyana tuza gufashwa n'umushoferi waba warabijyanye bamubwira ko aho yawujyanye aho bajyanye kuri stoke yawo noneho ngo awupakurura mu nzira hafi ya za Sonatibe umushoferi ntiyabishyira amakenga bituma bashyiraho ingenza avuga ati batazaba ari bavuga ko nabyibye noneho bohereza undi muntu wo kuyigenza noneho imodoka ije kubipakira uwari wahasigaye abona atanga amakuru y'uko hari imodoka yindi inomero za plaque arazitanga nibwo twabashije gukurikirana kugeza n'ubu ngubu dufite urutonde rw'abantu barenze 5 uyu munsi twamenye bakoresha izo mpapuro mpimbano biba abacuruzi mu mujyi wa Kigali haba nagira inama muri iki gihe cya COVID-19 iriho kubera ko abantu babakangurira gukoresha ikoranabuhanga bajya bapakirira abantu ibicuruzwa byabo babanje kureba mu mabanki yuko amafaranga yageze kuri konte zabo twabonye ari kese ni ko nawe mu gakinjiro hari n'undi mudamu watubwiye ko bari bagiye kunga 130,000 bamubeshya ko ngo bamupakirira imbaho ngo uwo muntu ngo akorane n'abantu ngo bari muri Hollande ngo atubwira yuko bamubwira ko ngo ari inzungu agiye kugurira umudamu we n'ubwo ngo byabaye nk'icyorezo kandi twabonye abo bantu bashingiye kuri COVID bari kwibisha abaturage bababeshya yuko ngo amafaranga bayashyiriye kuri konte kandi ari impapuro mpimbano murakoze nk'ubu nuko ntabiteguye cyane nanjye bimenye no nagomba kuza nabonye bimaze kugera nko kuri 1,000,000 zigeze nko kuri 270,000 zabuze ariko urebye nitumara gukurikirana uzasanga byagera nko kuri 1,000,000 zigeze hafi nko ku 100 abantu mbona hano barakekwa gukora ibyaha bibiri hari uburiganya hari no gukoresha inyandiko mpimbano kubera imikorere y'iki gihe y'ubucuruzi yo kwishyurana muri iki gihe cyo kwirinda coronavirus abaturage basigaye bakorana ikoresha ikoranabuhanga kugira ngo bishyurane cyangwa se bagatelefonana cyangwa se bagakorana komandi y'ibintu ushobora kuba utari hano wenda mu mujyi wa Kigali abagabo rero bashyizeho asosiyasiyo bashinze asosiyasiyo yo kugira ngo nyine bajye biba abaturage nta byumvi ibyo bavugaga
baraganira n'umuntu cyangwa baramutelefona bakamubwira ibyo akora bakaza bakareba ibiciro bakareba barenze bakavuga bati tugiye kwishyura akamuhereza boridoro bikaza gusanga yuko mu by'ukuri ari impimbano bakagira ibintu bakabitwara tubimenye rero ku ikubitiro twahise dufata batatu ikigamijwe rero ni ukugira ngo dusabe abanyarwanda abantu bari buvane aba bantu mu makuru hirya no hino mu bitangazamakuru bumva ko bafite ikibazo bibwe nyamuneka nibihutire kuri station ya polisi hari urwego rw'ubugenzacyaha kugira ngo bahite bakurikirana barebe niba nta bandi bakorana haba ari abo bahaye amafaranga atuzuye nabyumvaga barohereza nk'igihumbi magana atanu bakayishyira kuri konti yawe barangiza bakohereza boridoro ihinduyemo ko ari miliyoni magana atanu baba ari abo bashutse bakohereza na boridoro kabone niyo batatwaye ibintu nacyo ni icyaha mwumvise ko ari ibintu bibiri inyandiko mpimbano n'uburiganya byumvikane rero yuko dusaba abaturarwanda yuko baba maso bakabamenge bakamenya yuko mu by'ukuri mbere yuko ujya gupakira umuntu ibicuruzwa akubwira ko yakohereje amafaranga ugomba kubanza kujya kuri konti yawe ukareba neza ukagenzura niba ayo mafaranga yagezeho naho ubundi gupfa kwizera abantu bigaragara ko barimo kwiba abaturage ntabwo byaba ari byo abaturage rero nibabe maso kandi bakomeze baduha amakuru kuko amakuru nibo baba bayaduhaye duha tubereka yuko tudahugiye muri covid gusa dufata abafata urumogi dufata ibyo abaturage dufata abakoze ibindi byaha ariko noneho ahubwo turasaba yuko bataca muri humye abaturage kuko polisi yo iragufata tumenya amakuru ejo ntabwo byatwaye igihe kinini kugira ngo dufate abantu turavuga rero yuko mu by'ukuri abaturage aribo bakwiye kuba baba maso kugira ngo ahubwo bifatire n'abo bantu cyangwa baduhe n'amakuru abantu bakiza kubatekaho imitwe ku buryo batabatwarira ibintu afande ni uje ariko wiri mu yindi sura ikoresheje ikoranabuhanga kubufindura ntibiri kubagorana ntabwo bitugora twabimenye ejo duhita turara tubafashe turababeretse ababikoraga bose ntibabireke ariko noneho abantu boherejwe boridoro batekereza ko zishobora kuba zihimbano cyangwa se uko zimeze kose nyamuneka nibagane polisi kugira ngo tubigenzure turebe uburyo zishobora kuba ari inyandiko mpimbano n'abazohereje bakurikirane bafatwa abaturage rero noneho bacuruza n'abandi bose hari abantu benshi bakunze kwishyira hamwe bakashaka kugira ngo bibe abaturage cyangwa se babagirire nabi ntabwo byemewe polisi izabikurikirana nituramuka tubonye amakuru ntibaduhe amakuru rero ahubwo yihuse